amasengesho asoza umunsi none ku wa gatanu mwana ngwino mfashe nyagasane banguke ntabare niba imana adahata nta mwana ari umutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niba n'ubu n'iteka ryose Amina umunsi uciye ikibu tugirira ibambe wowe nyiri umunsi uzira kubudika kumana natwe nyagasanimana wera umuriro uhoraho wowe ubwawe uzi intege nke zacu akiri wowe imirimo yacu tutari kumwe nawe ntacyo twakwimarira ngo ndudutegurire ibihe bishya uko umurariye ategereza umuseke natwe dusegereje umunsi wawe ariko n'umwijima ukomeje kubudeka dufate ukuboko nk'inshuti zawe mwana wo tubyara ubuziraherezo ni wowe tubwire aya magambo asoza umunsi ruwa kirisitu muri twe ayadukomezemo kandi ayahuze n'urukundo rwawe zobe mu ntoya na karindwi amaganya no gutakamba mu byago bikabije ijoro uryange ndagutakira uhoraho uhoraho mana mukiza wanjye ndagutakira amanywa nijoro wakirana ubwuzi isengesho ryanjye motejya amatwi amaganya yanjye kuko nugarijwe n'ibyago n'urupfu rukaba rundi hafi siga yembarerwa mu batakiriho nk'umuntu washizemo agatege umwanya wanjye uri mu bapfuye kimwe n'intumbi zirambitse mu mva icyo utakibuka ukundi kuko izo utakibuka ukundi kuko waba wakwiyeho amaboko wanzitse ikuzi yo mu mwijima w'icuraburindi burakare bwawe buranshi kamera n'imivumba yawe irancundagura undagura abari abange bose ubancaho ungira agatera shozi mu maso yabo ubu ndaboshye uba utinya agambura nawe umunyamaso kubera agahinda uwo wari gutabaza umunsi wose nteze ibiganza mbikwerekejeho mbese abapfuye ni bo uzakorera ibitangaza hari ubwo se baziyegura ngo bagusingize mbese mwumva niho baratirimuwe zawe cyangwa bakahavugira ubudahemuka bwawe mbese nk'umwijima hari icyo bazi ku bitangaza byawe cyangwa cy'ubutabera bwawe mu gihugu cy'abibagiranye ariko genda gutakira uhoraho kuva mu gitondo mba nk'u bana isengesho ryanjye uwo rero ni iki cyatuma uhererana ukamisha uruhanga rwawe nararushye ngerakurekwa mu buto bwanjye narihanganye none ndananiwe uburakari bwawe bwaranyokereye urancundagura none zigenduwe ubusa bwarangose nk'amazi umunsi wose wunkoranyiraho icyarimwe uko bungana abari abanjye bose wabanciyeho zigendera amana n'umwijima niba imana data nta mwana ari umutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ni wowe n'ubu niteka ryose amenyo amwe uwo wari niki cyatuma untererana ukambisha uruhanga rwawe ijambo ry'imana isomo ryo mu gitabo cy'umuhanzi yeremia niba ibyaha byacu bidushinja uhoraho gira icyo ukora uheshe izina ryawe ikuzo ni koko ntidusiba kukwihakana imbere yawe turi abanyabyaha dusigaho kudutererana iri ni ijambo ry'imana turishimiyemana nyagasane nshyize urange mu biganza byawe iminsi yose iri mu kiganza cyawe nkiza iminsi iri mu kiganza cyawe nkiza nyagasani nshyize urange mu biganza byawe ubaye imana data nta mwana ari umutagatifu nyagasani nshyize urangiye mu biganza byawe igisigizo cya simiyoni dukize nyagasani igihe turi maso turinde igihe dusinziriye ture maso hamwe na kirizito kandi turuhukire mu mahoro nyagasa none usezerere umugaragwa wawe mahoro nk'uko wabivuze kuko amaso yanjye yabonye agakiza kawe wageneye imiryango yose iwere umuriro uboneshereze abanyamahanga akaba n'ikuzo ry'umuryango wawe israel nyagasani ni imana yacu ubengerane bw'izuba ntiwumurikire kugira ngo dushobore kwitaza umwijima w'urupfu kugera ku rumuri ruhoraho mu ngoma yawe ku bwese ukuritse umwami wacu amenyane nyagasa ntiwadukirije umusaraba wawe natubera isuka n'ubuzima amen indirimbo byabikira mariya rura umutako mu bakobwa rura urugero mu bagore dore inyenyeri iyobora ni mariya uwo muto ni wemari